Wa mukobwa we, ibintu by'ibyaha mubivemo. Muri iyi minsi Imana igiye kumanuka. Uri kubona ejo bundi simbizi ko nari umupagani. Ndabizi. Imana yankubise mu nzozi agakiza. Rero wa mukobwa we, ibintu by'ibyaha mubivemo. Muri iyi minsi Imana igiye kumanuka. Uri kubona ejo bundi simbizi ko nari umupagani. Ndabizi. Imana yankubise mu nzozi agashyi ngo pa! Reka. Ikankubise mbese nshyira ubupagani hasi, nzamura iki? Bibiliya hejuru. Uri pasiteri? Si ubibona se ubundi? Pastor, Eh, mwiriwe, yego. mwiriwe. Pastor, nta muntu ubonye nyibiga. Barakwibye, Ibyagare ryanjye, ibyagare barakwibye. ryanjye. K'akagare kawe. Yego. Gusa uyu muntu ntabwo yemukiye, ariko nanjye ejo bundi bantwariye ihene. Pastor, Bantwariye ihene. Pastor, reka nakoze kuri Ramazani n'ibiponi nkora kuri God have Kicukiro mercy upon Centre. us. Nari umuzamu wabibonye, urabibona. Icyo rero nkubwira, uyu mudugudu muwunshyire mu biganza. Uyu mujura watwagukiye tuzamutibura. Reba hariya imbere mu gato nkwereke, reba imbere gato nkwereke. Mera gutya ameze, mera gutya ameze gutya, wa muginga we. Gutya wowe mabere. Ish, iruka, guruka wowe, ujya n'umurebe. Jana n'igare nziza ndabitwara gutira. Sister, uretse gato bamubaza. Hajya batwara igare gute? Shiriya igisambo bari bavuze hajya Yewe. utwaye igare ni wowe. Wapi? Si ubwo uri kubona umuntu nkanjye naba igisambo? Oya, ni wowe. Wapi, njye ntabwo naba igisambo mwana. Maze mpamagare mbaze. Zana nkwandike mu nomero za mudugudu hano muri. Buraza. Urazizi? Nomero za mudugudu se? Uretse wowe njye ko Oya da. Oya. Uretse njye kuzishyirishaho hariya hirya Hehe. ku mashini. Hehe, niba uva nkubwire. Nkubwire.